Muraho neza, hano ni kuri The Wixionista. Muri kumwe na Ange Kayitesi. Nkuko tumaze kubimenyera, iki ni cya kiganiro gicaho buri wa gatanu, aho dusobanura amazina abakunzi bacu baba baranditse muri komenti, ndetse naho tuvuga inkomoko yayo, ndetse n'imyitwarire. Mbere y'uko dutangira, wowe utarakora subscribe, ibuka gukanda kuri ako kabuto k'umutuku kugira ngo winjire mu muryango mugari w'abakurikira The Wix Shining Star. Ibuka gukanda kukazogera kugira ngo inkuru zacu ujye uzibona zikijyaho. Izina rya mbere twasabwe n'umukunzi wacu ni Benigne. Iri ni izina wita abana b'abakobwa, rikaba rifite inkomoko muri France, ndetse rikaba rifite n'inkomoko mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanura uwavutse neza, abandi bakarisobanura umunyakuri. Bimwe mu biranga ba Benigne: icya mbere, ni abakobwa bakoresha ukuri; icya kabiri, ni abakobwa batapfa kwisanzura iyo bari mu bantu batazi; icya gatatu, ni abakobwa bagira ibitekerezo byubaka; icya kane, ni abakobwa batajya bacika intege; gatanu, bariyubaha. Izina rya kabiri twasabwe n'umukunzi wacu ni Franklin. Iri ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Amerika ndetse no mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanura umugabo wigenga, abandi bakarisobanura nyir'ubutaka. Bimwe mu biranga ba Franklin: icya mbere, barangwa no kugira inshuti nyinshi; icya kabiri, inshingano bahawe bazikora neza cyane; icya gatatu, iyo bashatse abagore, urugo rwabo ruba rumeze nk'ijuru rito. Izina rya gatatu twasabwe n'umukunzi wacu ni Olic. Iri ni izina rikunzwe guhabwa abana b'abakobwa, ariko n'abahungu bararyitwa, rikaba rifite inkomoko muri France no mu Baratini. Iri jambo Olic rikoreshwa nk'izina ndetse rigakoreshwa nka objective. Iri zina rikaba risobanura igisobanuro cy'ukuri, uw'ukuri. Bimwe mu biranga ba Olic: icya mbere, ni abantu badahubuka; icya kabiri, bakoresha ukuri; icya gatatu, buri inshuti yabo bayishyira mu byiciro bakamenya uko bayitwaraho; icya kane, iyo aba bantu barakaye barabigaragaza ndetse ntibazi guhisha amarangamutima; icya gatanu, iyo agukunze agukunda by'ukuri. Izina rya kane twasabwe n'umukunzi wacu ni Gavin cyangwa se Gavin. Iri ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba rifite inkomoko muri Irish, rikaba risobanura umwiza cyangwa se beau cyangwa se handsome. Bimwe mu biranga ba Kevin cyangwa se Kevin: icya mbere, ni abasore bazi kwishyira ku cyangwe, aha ni inkoresha iyi terme urubyiruko rurabyumva cyane; ni abasore bazi kwiyambika ndetse bakambara inkweto nziza, mbese muri make baba bari mwa smart. Icya kabiri, ni abanyabwenge; icya gatatu, bagira kwiyemera bakanabigaragaza. Izina rya gatanu twasabwe n'umukunzi wacu ni Destiny. Iri ni izina rikunzwe guhabwa abana b'abakobwa cyane, ariko gake gashoboka n'abahungu bararyitwa. Ni izina rifite inkomoko muri France ndetse no mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanura ahazaza, abandi bakarisobanura kugera ku mwanzuro.
bimwe mu biranga ba destiny. Icyambere ni abakobwa cyangwa se abahungu bakunda kuba bari sariye. Aha ni mvuga ubusariye, ni babandi badakunda gusabana cyangwa kujoking. Mbese muri make nta mikino wabazanaho. Icya kabiri ni abakobwa bakunda kugerageza buri kimwe cyose. Icya gatatu ni abakobwa cyangwa abahungu bahamye hamwe, ntibakunda kujagarara mu by'urukundo. Icya kane ni abantu barangwa no gukora cyane ndetse no kwiyubaha. Icya gatanu ni abantu barangwa n'udushya twinshi ndetse rimwe na rimwe bagatungura inshuti zabo. Reka tubibutse ko amazina tugenda tuyahera ku murongo uko buri wese yagiye yandika muri comment. Umuntu utumvisha izina yanditse ntakabuza azaryumva mu kiganiro kizakurikira. Mu gihe wifuza kumenya ubusobanuro bw'izina, manuka handikirwa comment, wandike izina tuzasobanura, tuzarivuga mu kiganiro gikurikira. Yari The Week Shining Star, mwari kumwe na Ange Kaitis. Imana ikomeze kubandindira. Naho ubutaha. Ciao ciao.